Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro, kuko Imana niyo kwizerwa kandi niyo kwiringirwa. Niyo yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose, irema inyanja n'amasoko, irema ibikururuka hasi, irema ibiguruka mu kirere. Iyo niyo mpamvu byose bigomba kuramya Imana. Imana ishimwe. Nongeye gusuhuza bene data dusanzwe dusangira nibature ya mu gitondo cyangwa se burakeye. Dawidi we yaravuze ngo mu gicuku ngo nzakanguka ngo mbanze nshima Imana yanje. Imana ishimwe. Oh haleluya Mana we. Imana ishimwe. Kulala kulamuka izabiti deteso ki olale olamuki izamilakre na nzambe. Bivuze ngo kuryama ukabona urabyutse, banza uzamura amaboko, banza ushima Imana. Imana ishimwe. Oh haleluya. Tumaze kubona byinshi, twabonye byinshi, ariko muri byose tujye dushima Imana. Imana ishimwe. Hariho umuririmbyi wavuze ngo haba mu bikomeye ngo jya ushima Imana, haba mu byiza jya ushima Imana. Nako Paulo yavuze ngo tujye dushima Imana, kugira umucyo wo gushima Imana. Igitondo cyiza cy'uyu munsi nongeye gushima Imana, ko nongeye kuramukira imbere y'Imana kuri iki gicaniro cy'i Beteli. Hari iruzi, ariko ngo arahindura ahita i Beteli kuko yabonye ari mu irembo ry'ijuru Yakobo. Imana ishimwe. Bene data dusanzwe dusangira umugati twamaze kwita dejene, ifunguro rya mu gitondo ry'ijambo ry'Imana. Nuko noneho Imana yamara kurimpa umwuka wera w'Imana amaze kurisiga neza, ngasanga ni umutsima, kandi uwo mutsima ni ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Yesu Kristo mu bice 6 za Yohana yaravuze ngo ninje mutsima wavuye mu ijuru, urya uwo mutsima akanywa n'amaraso ngo azabaho iteka. Imana ishimwe. Ngo basokuru wanyu baririye mano mu butayu ngo ariko barapfa. Imana tugire neza. Imana ishimwe. Ijwi ryanje ririmo gripe, ntabwo rirongoroye neza, ariko dusangiriye umugati. Imana ishimwe. Musangire umugati na mwene so Samson, kuko n'umucyo wacu mwiza, umucyo w'abakristo. Reka mvuga umucyo w'abakristo basabwa gusangira. Imana ishimwe. Ugize amahirwe ukabona umutsima, ukabona undi arawushonje, ni musangire, kuko ibi ni ibintu ibyo kurya iyo mubisangiye biba byiza. Imana ishimwe. Rero n'ijambo ry'Imana birasaba ko tubisangira. Twamaze gusanga umuntu wamaze kurya neza mu gitondo, akarya ijambo ry'Imana akarihaga neza, nuko noneho ngo biba bimeze nk'uwafashe ifunguro rya mu gitondo ryuzuye intungamubiri. Nuko noneho ngo bamubwira ngo saa sita ati wagiye gufungura wa mugabo, ati reka ndakomeza imirimo kuko nafashe ifunguro rya mu gitondo ryacampangije. Imana ishimwe. Kandi ifunguro ry'umutsima cyangwa se umubiri wa Yesu cyangwa se ijambo ry'Imana, tuzakomeza urugendo kuko turi mu rugendo abakristo. Hari abantu batazi ko turi mu rugendo. Imana ishimwe. Ariko ndagira ngo mbabwire kuko nje nasobanukiye kuko ndi mu rugendo. Cyagashije umusozi niko nzambwira abandi, kandi nkomeje urugendo. Hari abandi twakoranye umurimo w'Imana. Imana ishimwe. Ejo bundi mbona barawurenze neza, ubu baricaye muri paradizo y'Imana bawurenze umusozi. Nimbona ndenze wa musozi nzaririmba Hoziyana, nimara kwambuka rwa ruzi nzaririmba Hoziyana. Ariko Mana we, mfite urukumbuzi mu mutima rwo kuzumva izina ryanjye rishya rihamagawe n'Umukiza, nzaryumva kandi nzaryitaho. Mana we, Mana we, nanjye nindenga. Turi mu rugendo, kandi ikintu cyadufasha ni ukurya umutsima. Imana ishimwe. Kandi umutsima udutera imbaraga, tukanywa no ku mazi y'umwuka, ari iryo jambo ry'Imana. Haleluya Yesu. Imana yacu ishimwe. Rero Imana yampaye umugati, numva twawugabagabana, umuntu wese nawe akagenda afata igisate cyiwe nawe akakirya, undi nawe agafata igisate cyiwe nawe akakirya. Nuko noneho iryo jambo rikadutunga muri iki cyangwa uyu munsi wose amasaha 24. Ejo Imana izaba yaduhaye uwundi. Muri iki cyumweru harabona asangije, Imana yari yampaye ijambo, umwuka yari yampaye ijambo rivuga ngo tugomba kuba ibisonga bya Kristo. Abantu bagomba kutubona tuko turi ibisonga bya Kristo.
abantu bajye batubona ko turi ibisonga bya Kristo, ngo byeguriwe kumenya ubwiru bw'Imana. Ibisonga bya Kristo byeguriwe kumenya ubwiru bw'Imana. Noneho tuza gusanga abo twagiye dusanga n'umwitozo. Biradusaba kwitoza, Imana ishimwe. Dusanga n'umwitozo bidusaba kwitoza kuba ibisonga nyine bya Kristo, Imana ishimwe. Rero muri uwo mwitozo tugenda tureba ibintu. Ejo twavuze ku ijambo Paulo yaravuze ngo abantu ngo bitoza usengo mu birori, ngo abantu barasigana, ngo kandi ngo bagasiganirwa guhabwa ikamba. Nuko noneho ubaye uwa mbere ngo agahabwa ikamba, ngo ariko iryo kamba ngo ryangirika, ngo ariko ngo twebweho ngo turasiganirwa kugira ngo duhabwe ikamba ritangirika. Petero niwe wavuze ngo n'ikamba ry'ubugingo ngo ritangirika, Imana ishimwe. Usere tuza gusanga umuntu wakoze komantere aravuga ngo hari umuntu wahawe ikamba, tuza tubona abakinnyi n'ibindi, ngo nuko noneho ngo mu gihe cy'imyaka nk'ibiri ngo barisanga muri puberi byarataye agaciro. Ariko ikamba, haleluya, Yesu tuzambika ikamba ritatseho inyenyeri, ikamba ry'ubugingo bazarinyambika ku rutugu, Imana ishimwe. Nindangiza runo rugendo. Nuko noneho dusanga rero n'ukwitoza kugira ngo tube duse na Kristo, kwitoza kugira ngo tube ibisonga bya Kristo. Noneho mu mudugudu baza basigara bavuga ati mu by'ukuri Samusoni ni igisonga cya Kristo cyeguriwe kumenya ubwiru bw'Imana. Bajye bavuga ngo uriya mubyeyi mama Yvette niwe nawe tuza dukunda gusengana nawe, bavuga ngo nukuri ngo ni igisonga cya Kristo cyeguriwe kumenya ubwiru bw'Imana. Nundi n'abandi dusanzwe dusengana, ababyeyi, abamama, abapapa, urubyiruko, Imana ishimwe. Kandi ndabakunda nabo barankunda, Imana ishimwe. Noneho rero kuri ibi bice 10 ndi mu rwandiko, inzandiko Paulo yandikiye ab'Ikorinto, itorero ry'Ikorinto niryo ndimo, kandi mu by'ukuri ni mundi, Imana ishimwe. Niyo mpamvu nkunze kubivugaho cyane. Nuko noneho ngo aravuga ngo ibi byose ngo akabaruri, twashatse kuvuga akabaruri, Imana ishimwe, icyitegererezo. Iravuga ngo Abisirayeli ngo batubereye ngo akabaruri, Imana ishimwe, batubereye icyitegererezo. Mwami wanje aravuga ngo nuko noneho ngo bavuye mu Egypte ngo baragiye bayoborwa n'inkingi y'igicu, ngo bageze ku nyanja itukura ngo irababisa, bayinjiramo ngo babatirizwa no muri cya gicu. Nuko noneho ngo bamaze kwambuka ngo banywa, ngo barya ibyo kurya by'umwuka, ngo banywa no ku mazi y'igitare, ngo amazi y'umwuka. Paulo aravuga ngo icyo gitare ngo cyari Yesu. Haleluya, Yesu n'urutare nyine rumara inyota. Yesu we n'urutare rumara inyota. Bari bafashe amabuye ngo batere Mose na Aroni, kuko bari babuze amazi, bashonje amazi mu butayu. Ngo Uwiteka abwira Mose ngo nafate ibuye, ngo nafate nako inkoni, ngo agenda kubita kuri rwa rutare, ngo aragenda ngo akubita kuri urwo rududubiza amazi. Kandi ngo urwo rutare Paulo aravuga ngo rwari Yesu, Imana ishimwe. Urwo rutare ngo rwari Yesu, urwo rutare ngo rwari Yesu, Imana ishimwe. Nuko noneho barangije ikintu cyabaye igitangaza, barangije turi mu mwitozo wo gusa na Kristo, ngo barangije bafata ikintu giteye ubwoba cyane, ngo baragenda ngo bafata igishushanyo, ngo baragisenga, ngo birakaza Uwiteka, ngo bituma barimbukira mu butayu. Imana itubabarire cyane. Bafata igishushanyo gisenga, bafata igishushanyo. Paulo niko yavuze ngo biratangaje cyane, ngo umuntu gufata igiti akagicamo ibice bitatu, igice kimwe ngo akakigira amakara yo gucana, ikindi gice akakigira intebe yo kwicaraho, ikindi gice ngo akakigira ikigirwamana cyo gusengwa. Ngo biratangaje, bimura Uwiteka. Nuko noneho bimika ibigirwamana. Imana itubabarire cyane, kugira ikintu wafata akaba ari cyo kikubera Imana. Kandi abantu bajya bavuga ngo ese ko ndasenga ikigirwamana, aho nimba hari ikintu wimitse mu bugingo bwawe akaba ari cyo ubona imbere yawe ukakirutisha n'Imana, cyaba isambu yawe, cyaba inzu yawe, cyaba kampani yawe, cyaba umugabo wawe cyangwa umugore, cyaba abana bawe, akaba ari cyo uzajya ubona imbere yawe kikakubera nk'Imana, ubwo kiba cyamaze kuba igishushanyo gisengwa. Ariko nta kintu tugomba guhwanya. Niko yabwiye ngo mwampwanya nande twahwana. Uwiteka yaravuze ngo mwampwanya nande twahwana. Barakaza Uwiteka, ngo benshi barimbukira mu butayu. Nuko noneho barangije bukeye nabwo ngo barasambana. Icyo ni icyaha Imana yanga. Bamaze gusambana
nuko noneho ngo hapfa umunsi umwe mugigira amanuka umunsi umwe hapfa abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu, ni ukuvuga ko ni ibihumbi 23 ibihumbi 23 z'abantu bipfa umunsi umwe kubera kuko bakoze icyangwa n'Imana. Ariko Pawulo aravuga ngo ibyo byose byatubereyeho kuba akabarore. Nuko noneho ngo bukeye barivovota ngo bivovotera usarebo bari kubagira ngo ko barivovotera Mose, ariko babivovoteye Imana. Baravuga ngo iyo tuba mu Egypte ngo tuba turya inyama ngo tugakaranga n'igitunguru ngo ndetse n'ubutunguru 10, barivovota cyane. Nuko noneho ngo bagibwaho n'urubanza bazamura uburakari bw'Uwiteka, bivovotera Uwiteka, biragatsindwa n'Uwiteka kwivovotera Uwiteka. Nuko noneho kuko hari ubuzima tunyuramo, twamara kugera muri ubwo butayo, muri ubwo buzima nyine muri uru rugendo, noneho wahura n'ibintu ugatangira kwivovotera Uwiteka, ngo birakaza Uwiteka, ngo bituma ngo ibasukamo inzoka ngo zifite ubusagwe ngo zirabarya, inzoka ngo zifite ubusagwe zirabarya. Oh, haleluya Yesu. Ariko uwo ijambo ry'Imana riravuga ngo Pawulo ngo aravuga ngo ibyo byose byatubereyeho ngo kugira ngo bitubere akabarore muri uru rugendo turimo. Ibyo byose ni ibintu tugomba kwirinda kugira ngo tutarakaza Uwiteka. Imana itubabarire cyane. Ni ibintu tugomba kwirinda byabereye Abayisiraheli, byababayeho kugira ngo bitubere akabarore muri iki gihe. Niyo mpamvu byanditswe mu byanditswe byera kugira ngo bitubere akabarore. Abakristo bari mu rugendo kwirinda ikintu cyitwa gusenga igishushanyo, kwirinda ikintu cyitwa gusambana, kwirinda ikintu cyitwa kwivovotera Imana. Nuko noneho Pawulo yageze aho ababwira ngo nimugere ikirenge mu cyanje ngo kuko nanje nakigeze mu cya Kristo. Imana ishimwe. Oh, haleluya Yesu. Rero bene data, mu by'ukuri turi mu mwitozo wo kwitoreza kuzambikwa ikamba ry'ubugingo tunesheje iyi si, turangije uru rugendo. Ariko ibyo byose ni ibintu tugomba kugenda turebaho, ukazureba kutungana Imana. Hariho umurimbyi wavuze ngo tungana Imana ubudasiba ngo gihore yisenga kandi yumviye. Imana ishimwe. Rero uwo ni umugati mbasangije bene data, kandi naje niwo nahawe. Mu by'ukuri nabonye ntawihererana, ndavuga ngo reka tuwusangire. Urimwo intungamubiri zose, uradufasha muri uru rugendo. Ushobora kurenga yenda ushobora gutera intambwe zitari nkeya, kandi ejo tuzarya irindi jambo ry'Imana. Imana ishimwe. Kugeza ubwo tuzarangiza uru rugendo. Imana ishimwe. Abakristo hari umwe wakoze commentaire aravuga ngo uru rugendo ngo ni nk'abantu bateze bisi, abantu bateze imodoka bisi, usaye abantu bazabageza kuri arete bisi. Nuko noneho umuntu akavuga ngo njewe ndavamo, akavamo, umushoferi agakomeza, yagera hari akavamo. Abakristo abakozi b'Imana twakoranaga umurimo w'Imana, bamwe ejo bundi bavuyemo basigara hariya. Nuko noneho barenza umusozi. Nuko ejo bundi nabo hazaza abandi nabo nuko nanje hari ubwo nzabwira shoferi ati hagarara wa mugabo we, nanje ndavamo. Imana ishimwe, nzaba ndenza umusozi. Imana tugire neza, Imana duhana umugisha, Imana ibahe mahoro, Imana ibahe ibyishimo. Mwakira ijambo ry'Imana neza kandi ribagwe neza cyane. Ariko ngo byatubereyeho ibi byose byabaye kuri Israel birandikwa, ngo byatubereyeho kugira ngo bitubere akabarore, kugira ngo ikitegererezo, kugira ngo natwe tutazabigwamo. Nuko kuko ngo barabikoze barimbukira mu butayu, ariko dufite Yesu wanesheje. Imana ishimwe. Dufite umwuka wera nk'umuyobozi. Imana ishimwe. Turiho ingwate y'amaraso ya Kristo, kuko umunsi umwe tuzinjira mu bwami bw'Imana. Ijambo ry'Imana ribafashe, ijambo ry'Imana ribagirire neza.